Yes, nongeye kubasuhuza nshuti bakunzi bacu mudahwema kudukurikira uko bukeye n'uko bwije, wowe udahwema gukurikirana ibiganiro bya Cardinal TV umunsi ku munsi. Ndagusuje cyane aho uri hagiye hatandukanye, nizere ko umeze neza cyane. Yes, uyu munsi rero mbazaniye inkuru cyangwa se amakuru agezweho muri aka kanya ari gukomeza kuvugisha abantu benshi bagiye batandukanye ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, abasportifu muri rusange ku mugabane w'isi yose. Nta yindi nkuru, ni icyapa cyagaragaye kiriho, cyangwa se icyapa kimeze nk'isanduku cyagaragaye kiriho Vinicius Junior. Uyu ni umukinnyi wa Real Madrid, akaba n'umunya Brazil, akaba akina mu gihugu cya Espagne, akaba akinira ikipe ya Real Madrid. Ni isanduku ikomeje kugaragara harimo ikirango cya Real Madrid ndetse n'ifoto ya Vini, hepfo banditseho ngo RIP. RIP, mbibutsa ko ari ijambo risobanura umuntu wapfuye cyangwa se umuntu witabye Imana utakiri ku isi. Hirya kundi ruhande mukabona muri screen yanyu aba cyangwa se abakinnyi ba Real Madrid cyangwa se abakinnyi ba Arsenal bahetse isanduku nini cyane iriho ikirango cya Real Madrid. Abantu rero bakomeje kugaruka kuri aya mafoto bagiye babona ari gukwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aho abantu bakomeje kugenda babyibazaho: ese niki cyabaye muri Real Madrid? Bamwe bati: "Vini ese yaba yitabye Imana? Vinicius Junior n'ibiki byaba byamubayeho ku buryo bashobora kumukorera isanduku bakaza kuba bamushyiraho hepfo bakandika RIP?" Abakunzi ba Real Madrid bagiye batandukanye batababashije kuba basobanukirwa ibyo ari byo, bamwe bagiye bandika comment zigiye zitandukanye ku mbuga nkoranyambaga bagaragaza agahinda kenshi cyane, bavuga ko Vinicius Junior ashobora kuba yitabye Imana, ari ibintu byabababaje cyane cyane. Ndagira ngo muri aka kanya nze mbabwire byose, buri kimwe cyose, ukuntu situation zaba zimeze hano ngaha n'impamvu nyamukuru baba bakoze ibi byapa n'aya masanduku, bakandikaho Vinicius Junior ngo RIP, ndetse bagashyiramo n'ikirangantego cy'ikipe ya Real Madrid. Banange muri aya makuru agezweho muri aka kanya, wowe ugeze kuri channel bwa mbere, ngira ngo ntugende utagize uruhare muri aya makuru n'ibiganiro tugenda tukugezamo. Uruhare rwawe nta rundi, ni ugukanda kuri buto ya subscribe, ugakora like, share ndetse na comment, kugira ngo ujye ubona amakuru aba agezweho, amakuru arimo kuvugisha abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ujye uyabona mu ba mbere. Njye mujye kubona muri aya makuru nk'ibisanzwe nitwa Pacifique, mwaye ikaze rero. Yes, reka dukomeze rero turebere byinshi kuri iyi nkuru n'amafoto arimo gucicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Kurikira iki kiganiro cyangwa se iyi nkuru igezweho muri aka kanya, wowe nubasha kuba warangiza iyi nkuru uraza kubona byinshi cyangwa se uraza gusobanukirwa impamvu nyamukuru barimo gusohora aya mafoto agiye atandukanye ku ruhande rw'ikipe ya FC Barcelona ndetse n'ikipe ya FC Barcelona. Niba bari kugenda bakora aya mavideyo cyangwa se n'amafoto agiye atandukanye, nibo bari kugenda bakora izi edit z'amasanduku barimo gushyiraho Real Madrid, ndetse hepfo yaho bagashyiraho ifoto ya Vinicius Junior, barangiza bakandikaho RIP. Ndagira ngo mbabwire ko ari muri urwo ruhare, ariko impamvu nyamukuru barimo gukora ibi byose ni uko ikipe ya Arsenal yaje kuba yasezera Real Madrid muri UEFA Champions League. Mbibutsa ko ikipe ya Real Madrid niyo ifite Champions League nyinshi kuruta andi makipe yose agiye atandukanye. Rero kumva nka Arsenal yasezerera ikipe ya Real Madrid muri UEFA Champions League, bakaba babifata nk'ikintu kiremereye cyane muri Arsenal. So guys, nta yindi nkuru rero, bamwe mwibazaga ngo ese Vini yaba yitabye Imana? Ese Vinicius Junior byaba byagenze gute, ko mbona bamwe bagenda bandika comment zigiye zitandukanye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye? Ngayo nguko rero amakuru ari gukomezwa acicikana ku bitangazamakuru ku rwego rw'isi, cyane cyane mu bakunzi ba football. Iyi niyo nkuru igezweho, abantu benshi bari gukomeza kugaruka bavuga ngo ese Vini yaba yapfuye, cyangwa se mu ikipe ya Real Madrid haba habayemo ikihe kibazo gituma habaho ibi bintu byose cyane? Ndagira ngo mbabwire ko ari abakunzi ba FC Barcelona ndetse n'abakunzi ba Arsenal bari kugenda bakora ibi bintu mu buryo bugiye butandukanye. Ndabashimiye cyane rero, mukomeze kugira byiza, Imana ibarinde, ndabakunda cyane. Njye mwari kubona Pacifique, ciao ciao.